ubutumwa n'inyigisho ku munsi mukuru wa Mariko mutagatifu umwanditsi w'ivanjiri. Ayo masomo ni ryo mu ibaruwa ya mbere ya Petero umutwe wa gatanu umurongo wa gatanu b kugera ku wa cumi na kane. Zaburi ni ya 89:48 mudukubo. Ivanjiri ya Mariko umutwe wa 16 umurongo wa 15 kugera ku wa 20. Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere ya Petero intumwa. Bavandimwe, mwese murangwe no kwiyoroshya kugira ngo mushobore gufashanya kivandimwe, kuko byanditswe ngo Imana irwanya bikuza ariko abiyoroshya ikabagirira ubuntu. Nimwicishe bugufi rero munsi y'ukuboko kw'Imana kuje ububasha, kugira ngo igihe nikigera izabashyire ejuru. Mujye muyitura imiruho yanyu kuko ibitaho. Murabe maso mumenye kwiramira, kuko umwanzi wanyu se kibi ariho azerera nk'intare itontoma ashaka uwo yaconcomera. Nimukomere mu kwemera, muyinanire. Muzirikana ko n'abavandimwe banyu bari ahandi ku isi bafite nabo bene iyo mibabaro. Nyamara nimumara kubabazwa igihe kigufiya, Imana nyir'ubuntu bwose iyo bahamagariye ikuzo rihoraho muri Kristo, izabasubiza imbaraga, ibatera inkunga, ibakomeze kandi bagire indatsimburwa. Niharirwe ububasha uko ibihe bigenda bisimburana iteka. Amen. Mbandikiye muri make nifashishije Silivani, mbonamo umuvandimwe w'indahemuka, kugira ngo mbashishikaze kandi mbemeze ko ari ingabire nyakuri y'Imana mwihambiriyeho. Imbaga y'abatowe i Babiloni irabaramutsa kimwe na Mariko umwana wanjye. Nimuramukanye mumuhoberano wa kivandimwe. Abari muri Kristo mwese nimugira amahoro. Ijambo ry'Imana. Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe nyagasani. Nzaririmba iteka ryose impuhwe z'Uhoraho, kuva mu gisekuruza kujya mu kindi. Umunwa wanjye nzawamamarisha ubudahemuka bwawe, kuko wavuze uti impuhwe zashyizweho ubuziraherezo, ubudahemuka bwanjye bushinze umuzi mu ijuru. Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe nyagasani. Uhoraho, ijuru niryamamaze ibitangaza byawe n'ubudahemuka bwawe mu ikoraniro ry'intungane. Mbese hejuru iyo ninde wagereranywa n'Uhoraho? Ninde mu batuye ijuru wagereranywa n'Uhoraho? Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe nyagasani. Hahirwa umuryango wamenyereye kugusingiza, ukagendera mu cyezezi cy'uruhanga rwawe Uhoraho. Umunsi bahimbazwa n'izina ryawe, bagaterwa ishema n'ubutabera bwawe. Nzaririmba iteka ryose impuhwe zawe Uhoraho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Amagambo mu nkuru nziza Yezu Kristu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yezu wazutse, nibwo abwiye ba cumi n'umwe ati nimujye mu isi hose mwamamaze inkuru nziza mu biremwa byose. Uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Dore kandi n'ibimenyetso bizaranga abazaba bemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira kandi icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara. Bazaramburira ibiganza ku barwayi bakire. Nuko nyagasani Yezu
amaze kubabwira atyo ajyanwa mu ijuru, maze yicara iburyo bw'Imana, naho baragenda bajya kwigisha hose. Nyagasani yabibafashagamo, kandi ijambo ryabo akarikomeresha ibimenyetso byariherekezaga. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Yesu Kristo akuzwe. Kuri uyu munsi rero, Yesu Kristo wapfuye akazuka, aratwereka Mutagatifu Mariko, umwanditsi w'ivanjili, urugero rw'abamwemeye bakamuhamya. Nibyo koko Yesu Kristo yanzwe na benshi, ariko hari na benshi bamwakiriye. Kandi na n'uyu munsi niko bimeze. Nkuko ivanjili tubwira, Yesu nyine yohereza be ati, uzemera akabatizwa azakira, utazemera azacibwa. Inkuru nziza rero, Yesu Kristo wapfuye akazuka, igomba kwamamazwa, kugira ngo buri wese yihitiremo umukiro cyangwa ubucibwe. Uzemera azakira, utazemera azacibwa. Koko rero abemeye barakira, kwemera birakiza. Kwemera Yesu Kristo wapfuye akazuka birakiza. Ntabwo bikiza gusa nyir'ukubyemera, ahubwo bikiza n'abamubona, n'abamwumva, n'abahura nawe. Aba Yesu Kristo wapfuye akazuka banyuze, bahatambagiza umukiro. Hari ibimenyetso byanze bikunze bibaherekeza, ibimenyetso bizaranga bazaba bemeye. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi. Aba Yesu Kristo aho banyuze, roho mbi zirabahunga, ntabwo zishobora kubagira ubuhungiro cyangwa uburuhukiro. Izo roho mbi kandi ntabwo tugomba gutekereza gusa izishobora gutesha umuntu umutwe. Akenshi usanga abantu arizo batinya, kandi atari zo mbi kurusha izindi. Roho mbi y'ubusambanyi, roho mbi y'ubwicanyi, izo mbaraga mbi zuzura umuntu akaba umugome, roho mbi z'ubugome, rombi z'inzika, rombi z'ibinyoma. Usanga umuntu ntashobora kuvuga ukuri, sekibi yamuhaye ingabire yo kubeshya gusa, akabeshya n'igihe rwose bitamufitiye akamaro na busa. Rombi ishyari, byose ni imbaraga z'umwanzi, ni ububasha bwe bwinjira mu bahunze Yesu Kristo cyangwa banze kumuhanga amaso. Aho rero aba Yesu Kristo banyuze, ubwo bubasha bubiburaganzwa. Ububasha bubiburaganzwa, abantu bagakira ububabare, abahuye nabo bakoroherwa kuri roho no ku mubiri. Aho kiliziya ya Yesu Kristo ishinze imizi, byanze bikunze biriya bimenyetso byose biragaragara. Ngira ngo hari abantu koko buje inabi, buje ubugome, ku buryo umuntu wese ushobora guhura nabo ashobora gufatwa n'indwara iyo ari yo yose. Intumwa rero zitandukanye n'abo ngabo, kubera ineza ibuzuye, abahuye nabo bararuhuka, barahumeka, bakagira amahoro, bakoroherwa. Ubwo ni ububasha byanze bikunze buri mu bemera Yesu Kristo bose. Guhumuriza, gutanga amahoro, gukwiza ineza, gukwiza ukuri, ubutabera, ntibagire uwo barenganya. Harako wuzuye imbaraga ntagatifu. Ibyo byose rero ni ibimenyetso
kandi ibimenyetso twese dushobora kubona. Gusa hari igihe tubona ntitubone, cyangwa se tureba ntitubone. Ariko byanze bikunze, aho Yesu Kristo yamamajwe, Yesu Kristo ari we nkuru nziza twamamaza, we wapfuye kandi we wazutse, biriya bimenyetso nawe arabikora, arahindura. Hano ntibavuze ibyo kuzura bapfuye, nyamara nabo barazuka, nkuko ahandi mu ivanjiri nko mu Luka babivuga, bazazura bapfuye. Abo bose baba bara icyaha cyaragutuye umutima, umutima warazinutswe icyiza ukuzura ikibi, bagasohoka mu mva, bakava mu mva y'inzangano, bagatangira gukunda abandi. Ni ngombwa kwamamaza Yesu Kristo wapfuye akazuka, kugira ngo isi yakire ubwo buzima ikeneye, kandi birihutirwa, ni na ngombwa. Niyo mpamvu Yesu yohereza, rero yohereje Mariko aremera, aramwamamaza uko ashoboye, mu mvugo no mu nyandiko. Uyu munsi rero ni wowe yohereje, ariko ngo ntawe utanga uwo adafite. Yesu Kristo ashaka kuguturamo, kugira ngo abakubonye bamubone. Naho ndi nuvuga amagambo gusa atakurimo, ntabwo bazemera abantu, ntawe uzemera ibyo urimo kuvuga, nta n'umwe. None se Yesu Kristo natakugendamo ngo akore ibyo bimenyetso, ubundi ibyo uvuga bizatanga iki? Abo rero Yesu Kristo yohereje abamara ubwoba, ntibatinye inyamaswa cyangwa ibimera, ntibatinye kurogwa, gutamikwa, ntibatinye abantu cyangwa inyamaswa, kubera ko bazi neza ko ububasha bwa Yesu Kristo bubarimo. Yesu Kristo wapfuye akazuka bamamaza, yatsinze ibyo byose. Mu izina ryanjye bazirukana roho mbi, bazavuga indimi nshya, bazafata inzoka, nibagira icyo banywa cyica ntacyo kizabatwara, bazarambura ibiganza ku barwayi bakire, ibiganza by'abakristo ntabwo ari byo guca abantu ibisebe, babakubita inshyi cyangwa amakofi, imigerisi, nibyo kubakuraho ububabare bafite, nibyo kuborohereza. Ibiganza biramburwa bigira neza. Ahangaha ntabwo ugomba kubyumva gusa mu irambura ry'ibiganza ngo abantu ntibakire indwara z'umubiri, cyangwa se wenda bakire za roho mu gushaka penitensiya. Nibyo kandi ni ukuri, kandi birakorwa, ariko ibiganza by'umukristo ahanga bigomba gufashwa mu bikorwa byose umukristo akora, ko igihe cyose ari ukoroshya ububabare bw'abandi atari ukubwongera. Ibiganza bitabara atari bitabika, kandi bitamika amarozi. Ibiganza biha abandi umuti ubavura aho kubaho bahitana, cyangwa se kubatamika nyine uburozi. Ibiganza biramburwa bigira neza, birengera, bitabara, aho kubirambura bishinja. Ibiganza bitagatifu by'abakristo ni ibiganza bya Yesu Kristo, kuko ingingo zacu ari iza Kristo. Biramburwa bigira neza gusa, byirinda inabi, bidakoreshwa mu gukora ibyaha, bitabara, bitagatifuza. Nyagasani Yesu Kristo rero
akarohereza be kandi akabaha imbaraga. Ubutumwa bwabo burakomeye kuko buha abantu ubuzima kandi ubuzima buhoraho. Niyo mpamvu ubwo butumwa bukorwa, ubwo butumwa kandi bukaba busaba ubuzima. Hari abantu babwitangiye akaba ari bwo babereyeho gusa. Nabo ni ibimenyetso nka Mariko Mutagatifu bitwereka ko Yesu Kristo koko ari muzima, akwiye gukundwa kuko adukunda, yaduhaye ubugingo buhoraho. Abo bose rero bari muri Yesu Kristo bakamenya ko umwanzi atabaretse. Umwanzi se kibi? Niyo mpamvu isomo rya mbere ribyibutsa. Uwo mwanzi kandi Yesu yaramutsinze ariko ntiyamwishe. Niyo mpamvu rero atagomba atareka kurwana, ariko igihe cyose arwana atsindwe mu izina rya Yesu. Nkuko nyine bariya Yesu yabahaye ububasha bwo kuramburira ibiganza, kwirukana mashitani mu izina rya Yesu. Hari abantu bibeshya bakibwira ko bafite ububasha. Nta muntu n'umwe ufite ububasha bwo kwirukana mashitani muri iyi si usibye Yesu Kristo. Ibyo urabyumvise? Umuntu wese rero ushaka kuyirukana akoresheje ikindi kintu, yaba ari imidiho, zaba ari indirimbo, yaba ari amahembe y'inzovu, ubwoya bw'intare, ibiki byose aribeshye. Ahubwo arimo arayakabura ayaha imbaraga, kandi akenshi yarebye nabi niwe ahitana bwa mbere. Nta muntu n'umwe ushobora kwinjira mu isi ya shitani yibwira ngo agiye kuyirwanya ngo arirukane amashitani, niba atari Yesu Kristo umurimo, niba atabikora mu izina rya Yesu Kristo, byanze bikunze bizamugeraho ingaruka, kandi ingaruka mbi zerekeza ku rupfu. Ntabwo shitani ikinishwa, ni umwanzi wica. Niyo mpamvu twebwe abakristo nta wundi bubasha dufite bundi usibye kuyirukana mu izina rya Yesu. Ni Yesu Kristo ubwo ubikora. Niyo mpamvu umukristo igihe cyose yishingikiriza izina rya Yesu Kristo akarivuga, nyagasani Yesu abababarira akabababarira mu izina rya Yesu, ndakubabariye mu izina rya Yesu, abasaba imbabazi akazibasaba mu izina rya Yesu. Igihe cyose agahora yishyira mu bubasha bw'amaraso matagatifu ya Yesu, yirindisha umusaraba mutagatifu wa Yesu. Mu kwemera kwe kuko yemera Yesu Kristo, buri mukirisitu ararinzwe mu izina rya Yesu Kristo. Agomba kubyemera, ntajye guhakwa kuri shitani ngo akundaramuke, kuri ruhombi ngo akundaramuke, kubera ko ububasha bwa Yesu Kristo buraturinze mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Aba rero Yesu yohereza ntabwo bagomba kugira ubwoba bw'amashitani cyangwa se bw'inyamaswa cyangwa se bw'abantu cyangwa se bw'ibintu cyangwa se bw'ibimera. Yesu Kristo niwe nyagasani, ni nyir'ububasha, ari kumwe nabo aho banyuze. Ubwo bubasha bwa Yesu Kristo wapfuye akazuka buzagenda bwirukana buganza umwanzi uwo ari we wese wahangara guhangana na Yesu Kristo wapfuye akazuka. Sawuli, Sawuli, lantoteza iki? Utoteza kiliziya wese si twe abatoteza, ni Yesu Kristo wapfuye akazuka. Amasengesho ya Mutagatifu Mariko nayo umubyeyi Bikira Mariya n'abatagatifu bose, nadufashe kuronka roho wa Yesu atumanukireho, aduhe kuba abahamya mu byo tuvuga n'ibyo dukora ba Yesu Kristo wapfuye akazuka. Ngwino roho mutagatifu, singizwa Yesu Kristo wadupfiriye ukazuka. Umutima utagira inenge wa Bikira Mariya udusabire uturengere.
mu izina rya Yesu Kristo wapfuye akazuka.